Amahoro amahoro ubwoko bw'Imana ndabasuhuje cyane aho muherereye hirya no hino ku isi. Murasuhuzwa na mugenzi wanyu ubwoko bw'Imana Sibomana Anastase, n'ubundi turi muri wa mwanya w'ikiganiro tumenye amateka mwiyobokamana. Yego ndabasuhuje abaherereye mu Rwanda, Amerika, Afurika yose, Aziya, Europe, Australia, impande n'impande. Amahoro y'Imana nagumye agwire muri mwebwe mubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu Kristo. Rero ubwoko bw'Imana twongeye duhuriye kuri wa murongo wacu wa Irera TV1, duhuriraho dusangira byinshi cyane mu buryo bwimbitse. Nabasha kuyivugiraho ku biganiro, utanga ibiganiro ndetse no kunyuza muri komenti. Yego nishimiye kongera kubana namwe kuri iyi tariki n'ubundi ya 31 z'ukwezi kwa 12, itariki isoza umwaka wa 2024. Nejejwe no kubashimira cyane uburyo mwabanye natwe nk'ubwoko bw'Imana kuri uyu murongo wa Irera TV1. Ndabashimiye cyane icyo wagiye ukora cyose kuri uyu murongo, inama, ibitekerezo, gukurikirana ibiganiro, kunguka byinshi ukabigeza no ku bandi, kubahiriza ibyo twigiye kuri uyu murongo. Ndabibashimiye cyane, ndetse harimo gutanga ibitekerezo, inyunganizi munyuze muri komenti. Ndabashimiye cyane bwoko bw'Imana ku byo mwakoze, ndetse n'ubutumwa mwiza uko mwagiye mubwumva, mukagira ishyaka, mukagira n'umuhate wo gushyira mu bikorwa ibyo twigira kuri uyu murongo wa Irera TV1. Yego ndabashimiye cyane, dore ko benshi cyane tugenda tuganira mu buryo butandukanye, batumenyesha ibyo bagiye bungukira kuri uyu murongo, kubyo kubyaza amahirwe, aya mahirwe twagize yo guhurira kuri uyu murongo wa Irera TV1 nk'ubwoko bw'Imana. Rero dukomeje n'ubundi biganiro, tugumya twungurana byinshi cyane, twungurana ibitekerezo, twungurana inama nyinshi, ndetse turebera hamwe icyo Imana ishaka nk'ubwoko bw'Imana kugira ngo bari icyo dukora. N'ubundi turimo tuganira mu buryo bwimbitse, bino biganiro duhuriraho by'umwihariko n'iki kiganiro tumenye amateka mwiyobokamana. Uyu munsi n'ubundi tugiye kureba amateka aranze iyi tariki y'uyu munsi. N'ubundi katurebe incamake n'ubundi y'amateka yaranze iyi tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12. Muri aya mateka turumvamo ubutwari bwa mugenzi wacu ubwoko bw'Imana John Wycliffe. Kandi muri iki kiganiro tumenye amateka mwiyobokamana turabonamo Yesu Kristo atumenyesha uburyo tugomba kwitwara tugeze mu gihe cy'akarengane. Yego ubwoko bw'Imana ndabashimiye, yego ko duhorana buri gihe kandi tukungurana byinshi, kandi tubyiherane tukabimenyesha n'abandi. Ubwoko bw'Imana n'ubundi, dore ko intego yacu ari ukumenyekanisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, ndetse by'umwihariko kumenyekanisha inzira yo kujya mu bwami bw'Imana. Kandi nk'uko tubizi, ubwoko bw'Imana ni bushobora kubyihererana buri gihe, buri hantu, kuri buri gikorwa. Duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Nyirizina tugiye kurebera hamwe aya mateka ku buryo burambuye yaranze iyi tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12, itariki isoza uyu mwaka wa 2024. Turareba nyirizina ubundi abantu babayeho mu gihe cy'aya mateka bakoraga iby'Imana ishaka. Ibyo ngibyo turaza kubyemezwa n'igitabo cya Bibiliya, kuko nidusanga bahuza n'icyo Bibiliya ivuga, baraba barakoraga iby'Imana ishaka, dore ko Bibiliya ariho dusanga imvugo y'Imana yacu. Yego nyirizina. Rero mureke twumva aya mateka ku buryo burambuye kugira ngo tuze kubigiraho cyangwa tuve mu binyoma byabo, bitewe n'icyo Bibiliya iraza kuduhamiriza nyirizina. Yego turebe n'ubundi amateka ku buryo burambuye yaranze iyi tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12. Yego mu mateka ku buryo burambuye, ku ya 31 Ukuboza mu mwaka w'1384, John Wycliffe mbere y'ivugurura niwe watangije gusobanura Bibiliya mu rurimi rw'Icyongereza mu buryo bwuzuye. Yego abifashijwemo kandi na Hus, na Luther, na Calvin. John Wycliffe kuri iyi tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1384 nibwo yapfuye, cyangwa nibwo yasoje igihe cye cyo kuba kuri uyu mubumbe w'isi. Apfa afite imyaka 64.
yego yaciriweho iteka ryo kwicwa mu nama ya Constance yabaye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana ane na cumi na gatanu. Hanyuma yo kwicwa umurambo we warashinyaguriwe kandi uranatwikwa. Aya mateka twayatangarijwe n'urubuga rwitwa christianitytoday.com. Tugiye kureba nyirizina icyo Bibiliya ivuga kuri aya mateka yuko tubonye uyu nguyu John Wycliffe we yaje cyangwa yabonetse kuri iyi si akimara guca akenge cyangwa gusobanukirwa mu bitekerezo, kuba yafata imyanzuro, kuba yatanga inama runaka. Icyo gihe we yinjiye mu bigendanye no kumenyekanisha nyirizina icyo Bibiliya ivuga cyangwa gusobanura Bibiliya nyirizina ikivuga, akaganisha yuko icyo Bibiliya yavuze ari cyo abantu bakagombye kubahiriza. Rero ibyo ngibyo we yavugaga no gusobanurira ibya Bibiliya, icyo gihe abari bariho bandi bagiraga imigenzo bagenderamo n'imihango runaka igendeye ku by'abantu bararikiye, baramurwanyije cyane. Muri uko kumurwanya yahuye n'intambara nyinshi cyane z'ubuzima bukakaye, ariko we ntabwo yagize gute, ntabwo yateshutse ku cyo yagombaga kubahiriza cyangwa nk'intego yari yarihaye yo gusobanura no kumenyekanisha icyo ijambo ry'Imana rivuga. Yego rero niho yafatiwe rero imyanzuro muri iyi nama yabereye muri iyi nama ya Constance. Yego aricwa ndetse umurambo we urashinyagurirwa uranatwikwa nyirizina. Rero ibyo ngibyo byose bimaze kugenda gutyo, maze kwicwa, hari icyo Bibiliya ibivugaho nk'ubwoko bw'Imana mu gihe duharanira kumenyekanisha icyo ijambo rivuga no kurisobanura uko riri. Icyo gihe abafite imihango bagenderaho n'imigenzo yabo no kugendera ku byo abantu bararikiye, icyo gihe ntabwo bumwumvikana, ahubwo uba wagiye mu ruhande batarimo. Icyo gihe rero habaho intambara, habaho kurenganywa ku ruhande rw'umubiri, ku ruhande rw'ubuzima umuntu arimo. Yego rero hari icyo Bibiliya igenda ibisobanuraho nyirizina, ibisobanuraho inakomeza abantu. Hariho twari tumaze kubivuga hariya mu ncamake yuko muri kino kiganiro tumenya amateka mu iyobokamana, n'ubundi turabonamo Yesu Kristo atumenyesha uburyo tugomba kwitwara tugeze mu gihe cy'akarengane. Yego ijambo ry'Imana rirabisobanuraho nyirizina, ariko tugiye kuvuga uburyo tukwiye kwitwara dukurikije aya mateka. Icyo John Wycliffe yakoze, we turagendera mu murongo we, cyangwa n'ubundi arahuza n'icyo ubwoko bw'Imana dukora, kuko n'ubundi yayoborwaga n'umwuka w'Imana, natwe kandi tukaba tuyoborwa n'umwuka w'Imana nk'ubwoko bw'Imana. Turagendera cyangwa turabigiraho, turamwigiraho gukora icyo yakoraga. Yego nyirizina tugiye kumva icyo Bibiliya ibivugaho mu gihe ubwoko bw'Imana tugeze mu karengane bitewe no kurwanya ubwoko bw'Imana, bitewe n'ukuri barimo guhishura cyangwa gusobanura ku cyo Bibiliya ivuga. Tugiye kureba mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 10 ku murongo 27 kugera kuri 28, niho havuga ngo yego haravuga ngo ibyo mbabwirira mu mwijima muzabivugire ku mugaragaro, n'ibyo mwongorewe muzabirangururire hejuru y'amazu. Hano hari haje hakomeza havuga yuko icyo twamenye cyangwa icyo wamenye cyangwa icyo umwuka w'Imana yakumenyesheje ugisobanuriwe mu byanditswe muri Bibiliya n'ubundi, cyangwa n'ikindi ni aho utahise ugisoma muri Bibiliya ariko kikaba kitari burwanye Bibiliya, ahubwo kiri buze kuzuzanya n'ibya Bibiliya, hariho kuba ubimenyeshejwe n'umwuka w'Imana. Rero icyo gihe ibyo wamenye uba ugomba kubimenyesha n'abandi. Yego imbuzi ikigomba gukorwa kugira ngo tugendere mu murongo w'iby'Imana ishaka, tugomba kubimenyesha abandi nk'uko ijambo ribivuze ngo ibyo mbabwirira mu mwijima muzabivugire ku mugaragaro, n'ibyo mwongorewe muzabirangururire hejuru y'amazu. Kandi nimuzatinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo, ahubwo mutinye ushobora kurimburira ubugingo n'umubiri muri Gehinomu. Hano ijambo ry'Imana ryo rije ritwereka, ndetse ari nacyo John Wycliffe
yakoze, ntabwo tugomba gutinya abashobora kugira icyo batwara umubiri ariko batari bubashe kugira icyo batwara umwuka w'Imana uri muri twebwe, cyangwa ngo ubugingo babe batuma bwateseka cyangwa bwava mu murongo. Ntibyashoboka, kuko ubugingo bw'ubwoko bw'Imana cyangwa ubugingo bwacu buri mu biganza by'umunyembaraga, nawe ubasha kugira icyo abikoraho. Rero ni nayo mpamvu tudatinya ushobora kugira icyo akora kuri uyu mubiri cyangwa n'ibindi byose byo muri iyi si twaba dufite cyangwa bitwitirirwa. Yego, ijambo rikomeza rivuga ngo kandi ntimuzatinya bica umubiri badashobora kwica ubugingo. N'ubundi uwabaye ubwoko bw'Imana wese ufite kuyoborwa n'umwuka w'Imana biheshejwe no kwizera Yesu Kristo nk'umucunguzi we, ntabwo duteshuka gukora icyo Imana itumenyesha mu byanditswe muri Bibiliya. Uko tubikora dushobora kubabazwa umubiri ndetse n'ibyo muri iyi si ugasanga turi mu karengane gakomeye cyane, ariko ntabwo dutinya uwo nguwo ubasha kugira icyo yakora ku by'umubiri ariko atari bubashe gukora ku bugingo, kuko bishobora ntiyabasha. Ubwoko bw'Imana mbahumurize kandi mukomere mushikame. Ubugingo ufite cyangwa kuba ufite ubugingo buhoraho bwo kuzabana n'Imana mu bwami bw'Imana buhoraho, nawe ushobora kubukoraho kuko bufitwe n'Imana. Yego, kandi nawe ubasha kutuvuvunura mu maboko y'Imana kuko ni umunyembaraga. Ijambo rikomeza n'ubundi ritubwira mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, naho ni igisobanuro cya muri Matayo. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 12 umurongo wa 4 niho havuga ngo kandi ndababwira mwebwe nshuti zanjye nimugatinya bica umubiri, hanyuma ntibagire ikindi babatwara. Ndabashimiye cyane rero ubwoko bw'Imana, nimutinye, yego, nimugire ubwoba, kuko ubugingo bw'ubwoko bw'Imana buri mu maboko y'umunyembaraga, nawe ubasha kuba yagira icyo abukoraho. Yego, rero mu gihe turimo kuvuga ukuri cyatumenyekanisha iby'Imana, n'ubundi abatabewe n'umwuka w'Imana bazahora barwanya uwo mwuka uboneka muri twebwe. Rero nimutinye, kandi aho tugana ni heza cyane. Ndabashimiye rero, amahoro y'Imana nagumye abane namwe mubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo umucunguzi wacu ndetse no kumenya Imana. Yego, ndabashimiye, mugubwe neza. Yego.